Kanya gato wabonaga iriya foto. Legacy, ibigwi mwasize ino génération yanyu ni nk'ibihe wumva? Ibigwi twasize ni ukubona iriya tike muri World Cup. Kandi ni génération twazamutse neza. Ni ekipe ko tukivamo muri World Cup twagiye mu Isonga, tuzamuka neza, tujya muri APR, abandi bajya mu yandi ma ekipe. So ni ukuvuga ngo ni génération yakoze neza. Na nyuma yacu haje abandi, ariko ntabwo bageze nko ku byo twakoze. So, ni ukuvuga ngo rero ikintu nasaba ni uko bakongera bagashyiraho ama academy menshi, kuko yafasha cyane. Yafasha cyane. Hanyuma hari icyo wicuza muri carrière yawe? Ni uko ntakinnye hanze. Utakinnye Burayi professional. Wabonaga byakunda? Nabonaga byakunda, kuko nagiye ngira amahirwe bigapfa. Nagiye ngira amahirwe yo gukina ngiye kujya muri Yanga na contrat nyifite, biza gupfa. Muri Oh la la. Zambia naho byarapfuye. So ariko yenda hari iby'Imana yenda iba yarapanze, so yeah. Yes. Hanyuma yes, wakinnye muri Rayon Sport yageze kure n'amatsinda, birumvikana. Nk'ikipe wakiniye APR FC, yayisaba iki kugira ngo igere kuri ruriya rwego mwagezeho? Bo habamo n'amahirwe, kuko APR ubona iragerageza. Ariko gutya ntabwo bicyoroshye. Bisigaye ari ukuba ari ukugushora ukagura abakinnyi bari kuri niveau. Ni ukuvuga nka ziriya za Yanga na Simba, impamvu ubona zihorayo ni uko zirashora, igashora amafaranga menshi, ikagura umukinnyi uri kuri niveau iri hejuru. So APR iri kubigerageza, ariko bizakunda. Hari igihe bizakunda ko iri kugenda yiyubaka, igura abakinnyi ubona bari kuri niveau nziza. Turebe n'ubutumwa. Hari uwatwandikiye kuri Twitter ati yitwa hari ikosa se uyu muntu niko yitwa, cyangwa se Kimenyi Janvier, byashoboka ko ari ryo zina neza. Noneho kariya kakaba ari ak'imihanda ko gutwikisha. Ati mubaze ati se yaba yicuza kuva muri Rayon Sport? Ndabyicuza, ariko si ku giti, ntabwo byavuye ku giti cyanjye 100%. Yenda ntabwo nabivugira aha ngaha ko njyewe muri carrière yanjye numvaga ko nzava muri Rayon Sport ngenda hanze. Habaye ikibazo, abantu yenda ababizi twagiye tugirana n'ubuyobozi yenda bundi bwari buhari icyo gihe. Biba ngombwa ko ngenda, ariko nta mu mutwe wanjye ni ibintu ntatekerezaga kuva muri Rayon Sport mbe najya muri Polisi cyangwa njya mu yindi. Numvaga ko nzahava ngenda hanze. Nta bantu bagushutse kugira ngo bivemo? Oya, nta bantu banshutse, nta n'icyo kibazo nyine cyabaye. Cyabaye, Ubundi ntabwo mu mutima wanjye numvaga nayiva muri Rayon Sport. Numvaga n'ibyanga ibyo hanze nzayisorezamo carrière umupira, yawe. Wow. Kuko rwose ndabona na Kimenyi ariko avuga ati kuki atagikina nk'uko yadukiniraga? Eh? Umufana witwa Kimenyi. Wabona ari Kimenyi ivunga. Oya, ntabwo ari Kimenyi Ive, ni Kimenyi Jemuve. Urumva yakomeje atubaza ati kuki atagikina nk'uko yakiniraga Rayon? Ah, ndakina neza, ahubwo vuga ngo ama ekipe buriya abatandukanye. Buriya Rayon Sport ni ekipe igushyira ku itara. N'ubu aka kanya yenda ndimo, wabona ndi ku yindi level, kuko ni ekipe tujya gukina match yayo stade iba yuzuye, ibigaragara ahantu hose biba bigaragara. So ushobora kujya gukina match ya Polisi nta mufana uri muri stade, nta kamera iri muri stade yenda yabigaragaje, ukaba iyo match yenda wanayikina neza, ntibibe byagira ntukurure public cyane. Bitandukanye no muri Rayon Sport, ushobora gukina match eshatu ukaba uri kuri public yakuzamura, ahantu hose bakuvuga. Bakuvuga biri hahiye. Yavuze ko ngo iramutse ikwifuje wayigarukamo. Nayigaruka muri Sport. Ati turabakunda, ati turamukunda nk'abareyo, ati wagiranye ibihe byiza pe, ati natubwira ikintu atazibagirwa muri Rayon. Mbo ikintu ntazibagirwa ni ibitego nagiye ntsindira muri Rayon Sport, igitego cya Gor Mahia muri Kenya. Gor Mahia muri Kenya we. Cyaduhaye intsinzi, ni nacyo cyaduhaye buri icyerekezo cyo kuba twava mu matsinda nyine tukajya muri quart de finale, ko hariyo tunanganya byari byarangiye, ntabwo twari kubona ayo mahirwe. Igitego cya Gor Mahia n'ikindi nayo natsinze kufra Kiyovu ku munota wa nyuma. Eba na stade bampa amafaranga. Ipinda baraguhereza. Cyane. Eba na stade yari yuzuye, Kiyovu icyo gihe barahanganaga cyane. Nahereye hahandi abareba bicaye nzenguruka. Umufuka uruzura Cyane icyo bita ipinda. Kabisa. Umufuka waruzuye. Eba ni amafaranga yari menshi kabisa, ko narayabaze, washyizemo 500, 1000, ari menshi. Wasanze utotari yari nkangahe icyo gihe? Sinibuka, ariko yari menshi. Nka miliyoni 5. Sibomana yatubwiye ngo nuhagarika uzatoza, bavandi gusoza. Nzatoza. Twagiye kugira ngo tudakereza papi. Nuhagarika uzatoza, wamugana ubu ufite D? Ndayifite, mfite licence D. Hanyuma ati wawa turamukunda nubwo yavuye muri Murera. Ati ok, arakoze cyane. Ati mubaze ari APR na Rayon niho izatwara igikombe uyu mwaka. Biragoye, biragoye, ariko Rayon Sport irarusha APR amanota 5. Mbona ifite amahirwe. Nifite amahirwe. Buriya retour ekipe ikurusha amanota 5 ibicunze neza, ikayacunga neza, yatwara igikombe, ko amanota 5 aba ari menshi. Robert ati mubaze Rayon cyangwa APR. Ibyo bibazo kweli. Ni umufana. Gute? Nyine uravuga yego cyangwa I mean, urahitamo Rayon cyangwa APR. Byaterwa. Umva. Ok, Rayon. Rayon ni naho dusoreje. Reka tumushimire cyane. Yakoze kuza, tumwifuriza kuzitwara neza mu mikino 15 ihari. Uracyatekereza équipe nationale? Ya, ndayitekereza, no siko ntarasaza ngo ntarasezera. Rayon Sport mu équipe nationale umuntu wese ayijyamo, biterwa n'ibihe uri mu bihe byiza, umutoza akagutekerezaho ujyamo. Yego, ekipe y'igihugu ifungure ku bakinnyi bose. Wakoze cyane. Yakoze Rutanga. Bya hatari. Dusurize famille. Ikibebe cyiza, afite igikobwa cyiza cyane. Bya danger. Ni amagambo basuhuze cyane. Ubwo rero wakoze kuza. Sasa.